Turagarutse rero nyuma yo gutumikira abadutumye ndakeka ko rero namwe aho muherereye hose mumeze neza neza. Turagarutse rero n'insanganyamatsiko yacu aho tugiye kureba karera imibare ikomeje kugira. Yare ukuntu imeze ka duhere tariki 8 hari ku munsi wo kwa mbere. Ubwo tugiye gufata icyumweru cyose. Tariki 8 handuye abarwayi 12. Yego. Hakira barindwe. Yego. Numva? Hanyuma abarwayi bagaragaye mu karere ka Rusizi. Hanyuma tariki 9 abandi barwayi 12 nibo bagaragaye. Nanone. Hakira batatu. Yego. Abarwayi bashya bagaragaye muri Rusizi ndetse na Rusumo. Okay. Rusumo bundi yaje. Hanyuma tariki 10 ubwo hari ku munsi wo kwa gatatu bagaragaye abarwayi bashya 13 hakira barindwi. Urikumva? 13 ubwo niho turi kujya. Abarwayi bashya bagaragaye mu karere ka Rusizi ndetse na Rusumo. Still. Ahandi nubundi. Yego. Tariki 11 abarwayi bashya 18 hakira batandatu. Yego. Abarwayi bagaragaye mu karere ka Rusizi. Yego. Tariki 12 hagaragaye abarwayi bashya 16. 16. Hakira 8. Yego. Abarwayi bashya bagaragaye mu karere ka Rusizi. Yego. Hanyuma tariki 13 hagaragaye abarwayi bashya 31. Icyo gihe hakize 11. Yego. Aho hari kwa gatandatu. Yego. Abarwayi bashya bakomeje kugaragara mu karere ka Rusizi ndetse na Rusumo. Hahandi. Hanyuma ku munsi w'ejo hagaragaye abarwayi bashya 41. Hanumwe bakize. Yego. Imibare ibibare irivugira imibare y'icyumweru kimwe irivugira. Iyi mibare y'icyumweru kimwe rero nta calculatrice. Teranye. Karikire batari. Wenda bakize ubanza babateranya mu mutwe ariko barwaye byo. Biraza gusaba kwifashisha. Iki rero ni icyumweru kimwe. Icyo ni icyumweru kimwe dufashe icyumweru duheruka. Usubiye n'inyuma. Ukongera gara rero ni ku tariki ya mbere ya kabiri ya gatatu. Yego. Nayo ni wabura indi mibare. Nabwo wabona indi mibare ariko reka twifatire iki cyumweru kimwe gusa turebe uko ibintu byari bihagaze. Ibi bintu iyi mibare iri hejuru cyane. Iyi mibare rero hari imibare iri hejuru hari icyo babivuze. Hari icyo babivuze imibare iri hejuru. Imibare iri hejuru. Iyi mibare za hari ahantu tuba twara. Yego. Ibihugu bifite imibare myinshi bimwe bimwe na bimwe tuzi impamvu. Brezile perezida ntabwo ashaka ko bashyiraho gahunda ya goma mu rugo. Bamwe mu baguverineri buba hari ibyo bashyizeho. Ubundi hari ukuntu baba bafite abaguverineri ku buryo bashobora no kunyomoza perezida biriya bihugu bari na binini bafite abavanga mu bagavana bafite ubudahangarwa cyane kuko bafite kabisa itegeko rishobora kuba ariyo bati muri leta yacu twe dushobora gushyiraho amabwiriza ya nayo nuvuga ngo niba se leta imwe tuvuge nka riyo ishobora kuba iruta u Rwanda kure cyane. Tugiye muri Amerika leta 50 zose ziruta u Rwanda. U Rwanda nka guverineri biragoye ko guverineri w'amajyaruguru hari ubwo yavuguruza perezida Afurika ariko hari aho birakunda. Hari uburyo abaguverineri kunabangana n'ubudahangarwa bafite. Hari ukuntu rero guverineri hariya bashyiraho amabwiriza. Perezida ariko ntayashaka. Perezida niwe muntu wa mbere unyura mu baturage abahobera abasuhuza. Ibyo ubwabyo bisobanura umubare we hejuru. Yego. Twarabibonye hariya muri Amerika imyigaragambyo yonyine ubwayo ihamaze iminsi ya George Floyd. Hari ubundi twarebaga imyigaragambyo tukareba icyo bari guhana ariko tukongera tugakubita ijisho ku ruhande tukabonamo na COVID-19. Sibyo? Ukahita ubibona ko ari iri kugenda itembera mu bantu. Nubwo bamwe hari aho bagenaga babashyiramo za ntuza ariko hari amabwiriza utubwiriza abantu barengaho batanabitekerejeho. Imibare ubonye ari ingahe? Imibare mbonye 84 ni abantu 84 na bane mu cyumweru kimwe. Ni abantu benshi cyane kugira ngo tugere aho ngaho muri buki igihe byadutwaye. Mu minsi 12 ni 184. Mu minsi 12 uhereye ku tariki ya gatatu kamwe n'ubw'ingendo zihuza intara zatangira. Ubw'ingendo zihuza ndikaba naho dufatira ubw'ingendo zihuza intara zatangiraga abantu bangahe? Abantu 180 harimo na benjo barimo na batanu na benjo barimo. Ngira ngo ibyo ngibyo niba COVID 19 kugira ngo umubare uve kuri ku bantu ku muntu umwe bagere ku 100% byaratinze. Yego. Ku
kugira ngo bagere ku 500 byakinze kugera ku 1000 byaratinze byagiye bitinze kugira ngo bagere kuri miliyoni byaratinze ariko kuva kuri miliyoni bajya kurebye byarihuze kuva kuri 3 bajya kurenye byarihuze cyumwe kimwe kuva kuri miliyoni 5 byarihuze ku kwesha no kwesha tugeze ku kwesha kuri 7 byarihuze ubu turi kubarerwa muri 7 ubuvanga turi gukora turi tukabakaba 8 ibyo ngibyo bivuze yuko nuko nguko icyorezo kigenda bitangira kujya tugere ku bantu 100 byaratinze bitangira ku muntu ariko ubige bisigaye byihuta bikabyafata icyumweru abantu 44 bakabakwandura byaradutwaye amezi 2 sibyo ikibitera rero ibyo ngibyo rero ikibitera ahanini hanini abantu bagiye barenga kumabwiriza baradohotse kumabwiriza baradohotse kumabwiriza ibi turabihera ku ngero tugenda tubona za hato na hato z'abantu nuba ngo already kugira ngo igere Rusizi yavuye muri Kongo turabivuga hano makuru munsi ku munsi ngo turakabakaba mu Kongo handura 100 ku munsi handura 100 yego muri Kongo hari n'ikindi gihe he iyo witoye ukajya mu gihugu handura abantu 100 ukaza uba wumva security yabariye uzi ko ni kimwe mu gihugu inzego z'ubuzima cyangwa gukaza ingamba zijyanye n'ubwirinzi biri kugero cya hafi ya ntacyo ubundi twebwe turi en secret umuntu ashaka cyangwa se tuzengurutswe nanone n'ibihugu byinshi muri byo bidakora ira gahunda ya Tanzania nuko nguko Burundi nuko nguko ukongeraho na Congo igihugu wavuga yuko byibuze ari ingamba zashyizeho ni Uganda iyo Uganda yo rwose irongera nadufasha COVID-19 ntabwo navuga ko byaje bisanga n'ubundi ubana bihugu byombi abaturage batari nubwo ngo ntabwo ari nyabagendwa inzira zijyo ntabwo zari nyabagendwa binatuma buriya byanatumye hatabaho no gukwirakwira indwara hagati ariko ibindi bihugu hariya ibindi hago ibintu ntabwo byoroshye habe na gatoya kuko aba bantu banduye mu byumweru bitubwiye abantu 125 ariko ntabwo banduye ku itariki ya mbere z'ukwa gatandatu nta nubwo bandi ku itariki ya 28 z'ukwa gatanu ni cyagiye twasubiraga mu kazi ukwa gatanu gutangira bagiye bagenda ugiye umunsi ntayizane je asubira yakayizana mumve n'impamvu leta yatinze kugira bamwe mu bantu ni bamwe mu bantu byorohera abantu kwambuka kuko benshi bagiye baza bagiye baca muri izo nzira ku munsi wejo kandi polisi y'u Rwanda ikaba yererekanye abantu bagerageje kunyura izo nzira za panya muri abo bantu batanu harimo abaturutse i Rusizi bafata i Kigali hari n'abavuye Uganda bafatira i Kigali abo ngabo rero babaje bavuye muri ibyo bice tuvuga umuntu ashaka avuga ko baje bazanye COVID-19 bakagera gute bakagenda bagahura n'abantu kanumve icyo Manwe arimo arambwira ndimo ndabona ateye agatoki waramutse Manwe yego bavu muri aho yego yego iwanyu bimeze bite dufite ikibazo ese koko murakirinda kumwe twagombaga kwirinda cyangwa twashyizemo twararegeje imiyaga byita imiyaga Rubavu kabisa ntabwo turi kumva imibare y'abarwaye ituruka muri Rubavu zahageze ariko sinamenya rwose Rusizi ahubwo mfite n'impungenge y'uko Rusizi iranatwanduza kuko hari ibyombo biri kujya bivayo bizana ibintu by'amasima kuri Rubavu ikibazo biratwanduza pe ni ukwirinda ariko nimujya ku mavi muzibuke no kwirinda kwa Magufuri ho barajya ku mavi gusa bikikora yego urakoze cyane Manwe alala
Urakoze cyane. Ya, ngira ngo aravuga ati rubavu twagerageje kwibaza iki ko byagenze. Aha niyo baririmira turuka nawe ntabwa hazi kandi ni umuturanyi we. Ikosa nyine ry'umuntu umwe rishobora kugeza ikosa ry'umuntu umwe abantu barabyumvira iyo mpamvu. Ari gihe ministeri y'ubuzima yajya gisohora itangazo igashyiramo ati umuntu uhisha cyangwa uhishira uwahuye no na covid 19 abakoze icya umuntu nawe uhitora akarenga ku mabwiriza ya covid 19 ubundi abakoze icya hanyuma unyemerere nkugezeho kamanze numva uyu nawe cyambwira wasanga herereye rusiza akatubwira ko situation imeze. Allo Bitienne, allo, turakumva. Ego Okay. Mwebwe aho muherereye ubwirinzi buteye bute? Yesu herereye he muvandi? Tubwiye kwereka kandi ari muri ngoma. Urakoze cyane. Ndati impamvu turi kugaruka kuri iki kiganiro ni uko hazagira utungurwa mu gihe twakongera kumva tukumva haje itangazo rivuga ati nta muntu wemerewe kujya ku kazi. Rya tangazo rya mbere sinzi niba muryibuka, ndaza kurinyuramo ndibibutse. Mwibuke ukuri iryo tangazo ryavugaga icyo gihe. Hanyuma abantu 17 bari mu byiciro 4 nibo polisi yafashe mu bihe bitandukanye barenze ku mabwiriza yo kurwanya coronavirus. Abantu 17 barahagije ngo bakongeze u Rwanda kuko Wuhan yasize abantu 9. Ni na benshi cyane. Urundi ndwara itangire ku muntu umwe, ubundi bari umuntu umwe. Umuntu umwe nuko bamubariye abantu 9 bagakeka 9 batabantu 9 n'abashobora kuba ari mu patient 0 umurwayi nimero 0 umurwayi watangiranye indwara. Aba bari 17 barahagije kugira ngo bakongeze igihugu cyose mu gihe bari kurenga kuri aya mabwiriza. Hari ukurenga ku mabwiriza wambaye agapfukamunwa nabi ariko utari guhura n'abantu. Uriwe uri kunyura mu muhanda nta muntu muri guhura. Hari ukuba ukambaye nabi. Sibyo, hari amabwiriza kuyarengaho ya covid 19 aratandukanye. Hari urenga ku mabwiriza yambaye agapfukamunwa nabi. Yego. Sibyo? Hari urenga ku mabwiriza atakanyura wenda ntakarabe. Wenda urucana akaba afite akantu kiberemo amazi agakaraba. Hari none hari ukurenga ku mabwiriza uva mu karere ka Rusizi ugaca inzira za Panyo ukaza muri Kigali cyangwa ukagihuye cyangwa ukajya he. Sibyo? Ubwo nawe ni ukurenga ku mabwiriza. Hari urenga ku mabwiriza agasesera akajya mu bihugu biduhana imbibi. Hari urenga ku mabwiriza akava muri ibyo bihugu akaza mu Rwanda. Yego. Urumva bose bagomba ubundi no gupima. Umuntu wese uvuye hanze agomba gupima. Ariko uciye muri Panyo. Niba uvunyeze aho hantu ntabwo upima kandi uragenda uhure n'abantu nk'aho nta kibazo. Umuntu muzahura ukamwanduza. Uwo nguwo arakongeza. Niwe muntu wa mbere ukongeza. Kuko tumaze iminsi twihariraye ngo muri Kigali tumeze neza, imibare ntindi buturuka muri Kigali. Hari abantu babonetse ejo bundi Sabe yabivuze. Abarwayi baturutse muri Kigali. Bamenye ko abantu banabimenye. Muri abarwayi bose twagiye tuvuga Rusizi. Harimo n'Abanyakigali. Reka Minisante ntarage bitubwira byose. Harimo n'abatanu babonetse mu mujyi wa Kigali. Abantu babibwira ati Kigali nta covid 19. Ni ukuvuga ngo rero uyu muvandimwe wacu mu karere ka Ngoma anakomoje ku kintu cya Musanze. Musanze naho hari hoteli 3 zasanzwe, hari abantu 3. Musanze bamaze kuhasanga basenga inshuro zigeze nko muri 3. Abantu 50 51 mu gihugu. Bari gusenga bari ahantu. Hari abantu rero baciye muri hoteli 3.
zimusanze basanganywe covid bivuga ngo nimba baraciye muri zo hotel bagahabwa za service zo muri hotel nubwo n'abantu benshi bahari kandi urabizi kuri musanze ibintu n'ubuhora abantu baraho nyine basaba ngayo ngayo ngo ko ngayo ngo nire kiri buturuke musanze na nyuma reka dukomeze gato abantu rubetse itangaza makuru tariki 14 Kamena ubwo ni ku munsi wejo muri bo harimo abantu batanu bafatiwe mu gihe wa Kigali bawujemo bitemewe batatu bari bavuye mu gihugu cya Uganda rwihijwa abandi bari bavuye mu karere ka Rusizi wabarengeye Vedaste avuga ko mu rukera rw'itariki 16 yavuye mu karere ka Rusizi rwihishwa ajya mu karere ka Nyamasheke yahategera imodoka imuzana mu mujyi wa Kigali ashaka gukomeza ngo ajye mu karere ka Musanze urikumva yego urikumva iyo traje yose tuvuga umuntu niba aramutse yanduye tumufate nkaho yanduye yego aramanutse avuye mu karere ka Rusizi aramanutse yikubise mu mujyi wa Kigali aramanutse mu mujyi wa Kigali agenda mu nzira zose yagiye ahura n'abantu mujyo kigara hore nabandi mu mujyo ahita amanuka ajye mu Musanze nabandi umuntu w'umusanze ahita hava azi ajye nk'ikarongi w'ikarongi hava ajye nk'imuhanga w'imuhanga ajye butare gutyo usange wa muntu umwe wavuye Rusizi akagarukira Kigali nabwiye uko Rusizi yagiye muri lockdown niko natwe twagira gute twajyayo hanyuma yati uya ati umuntu yarampamagaye ndi Rusizi ambwira ko mu karere ka Musanze hari akazi narazindutse kare cyane nyura mu nzira zitazwi ngiye gutegera imodoka mu karere ka Nyamasheke urumva ndi imodoka nje Kigali nibwo umuntu yumvise mvuga ko mvuye mu karere ka Rusizi tugize Kigali arantanga abapolisi baramfata umuntu tumushimire cyane umuntu ari ku telefone mvuye Rusizi ngiye Rusizi ni muri imodoka nanayo umvise uvuga gutyo nanayisota rwose niyo nkuru Ezra avuga ko mbere yahoze ari umumotari mu gihe wa Kigali ariko mu bihe bya coronavirus muri werwe Yesu wa mu karere ka Rusizi iki ya gatatu Kamena bari ku motari ngo bongere bakore bihura nuko karere ka Rusizi kahise kajya mu kato niyo nkuru akomeza avuga ko mu gitondo cya tariki 16 Kamena ateze imodoka niyo abacuruzi yashyira moto ye bamugeza mu karere ka Huye ahageze aza mu gihe wa Kigali atwaye moto ye kumva uyaje yitwa ihuye urumva uyu nguye yivanye Rusizi ivanye Rusizi ayikubita ihuye yikubise ihuye yizanye Kigali ndikubabwira ati mufate uyu muntu aramutse yanduye icyo yaba ari gukora yaba yakoreye abantu bose iyo ati bangeje mu karere ka Huye nurira moto yanjye nza mu mujyi wa Kigali ariko kuko muri Kigali baba basanzwe bazi ko nari naragiye iwacu Rusizi bahise batanga amakuru uwo munsi tariki 16 Kamena nahise mfatwa ntaratangira gutwara abagenzi yari afite gahunda yo kuva i Rusizi akaza kwitwara abagenzi hano i Kigali Byukusenge Clementine nari yafatiye mu mujyi wa Kigali tariki 16 Kamena avuye mu gihugu cya Uganda yaragiye gushaka akazi abako yamaze amezi abiri akagaruka mu Rwanda anyuze mu nzira za rwihishwa yagize ati navuye mu gihugu cya Uganda nyina mu nzira zitazwi ninjira mu karere ka Nyagatare naharaye ijoro rimwe nabuze imodoka buracya ndateganza mu mujyi wa Kigali ubwo nawe dufate ko ayizanye Nyagatare Kigali ariko ko nagomba kujya mu murenge wa Ndera aho dutuye sinageze Nyabugogo imodoka nayo iviremo aho bita kuri 15 nyamara kuhagera naho uri n'umuyobozi wacu ambaza aho mvuye mbanza kubeshya ko mvuye mu ntara ariko nsanga yamenye ko mvuye Uganda ako kanya yese ahamagara banjyana mu kato ariko abantu rero reka mubwire ariko mbese ntekereza ikindi kintu hari abantu benshi bakubye umubare w'abangaba yego bahura n'abayobozi umuyobozi ati ngaho ugenda ariko ntugire ubibwira ntugire ubwira ntuzongere harabo uhura n'abantu ntuzongere barahari benshi cyane nahise mbitaho nuba ngo hari abantu benshi batigeze batangirwa amakuru akabaye batagiye mu kato akabaye nabo bageze gute bagiye hanyuma kuri mu kandi polisi yerekanye abantu 12 bafatiwe ibikorwa bitandukanye byo kurenga ku mabwiriza yo kurwanya coronavirus harimo bafatiwe mu tubari barimo kunywa inzoga abacuruzaga inzoga mu tubari abafashwe batwaye imodoka banyoye inzoga zirengeje igipimo ndetse n'abafashwe barengeje isaha ya saa tatu bataragera mu ngo zabo CP John Bosco Kabera avuga ko yaburiye abarenga ku mabwiriza yo kurwanya covid 19 yabijije ko nta muntu n'umwe ufite ubudahangarwa bwo kwandura icyorezo twabivuze nta muntu udafite nta muntu wese rero ibiri byabera n'ahandi hantu so ayo niyo makuru ahari magingo ayangaye okay katwumve rero n'icyo uyu nawe atubwira BTN alo oui naramutse meze mte werereye mu karere ka Muhanga asante sana mota kutagiye mu kazi niwumva zuri umutaramu cyane hanyuma
Harimo haragaragara abantu bari kugerageza gucengera mu turere bava mu turere twa Rusizi cyanse mu bindi bihugu abenshi bakaza mu mujyi wa Kigali hari n'abashaka guciyo iwanyu za Muhanga icyo kintu urakivugaho iki ko benshi banagenda no kuri za moto zanyu Okay, urakoze cyane. Hanyuma ubwirinzi wanyu bwo buhagaze butese. Hanyuma za sanitizer mwebye nta bintu by'amazi byagaragaye. Urashaka kumbwira ko kuva mwagaruka utaratwara umuntu utambaye ikintu mu mutwe. Ntabwo birakubaho ariko abandi barabikora. Mujye mubafata. Urabona ko nka hano hari umumotari wari avuye mu karere ka Rusizi yatanzwe na bagenzi be. Nibo bavuze ati uyu muntu avuye mu karere ka Rusizi ashobora kuba afite coronavirus nyabona ari mutabare. Oya muri mukamusize mujye mumufata ashyirwa arashobora gusubira hagaca izindi nzira. Urakoze cyane, urakoze cyane mu karere ka Muhanga. Urakoze cyane. Ubwo ntimuzadutenguhe namwe. Nashimiye ku buryo twakoze nabo ntibazadutenguha. Ukuntu numvise biba situation imeze. Ariko nanakunze n'uburyo abantu bagerageje gutanga amakuru kugira ngo babe abantu bafatika. Hanyuma rero ku munsi w'ejo abantu 41 bagaragaye. Abenshi biganjemo imiryango y'abari bapimwe mbere. Urumva ko iyi ndwara ushobora kurenga ku mabwiriza ariko uri gushyira ubuzima bwawe mu kaga ariko n'ubwo abandi cyane cyane ushyizemo noneho n'umuryango wawe mu kaga. Yego, abantu 41 ni abantu benshi cyane, ntabwo ndabyakira. Ariko hari hapimwe ibipimo byinshi, ibipimo 395,000. Gusa icyo tuvuga hano, imibare ikomeje kwiyongera umunsi ku munsi. Imibare hari ikintu ushobora guhindura ku byemezo byari byarafashwe na minisiteri. Ni ukuvuga ngo barekura abamotari ibyumweru bibiri no gushira, bari bavuze bati iyi gahunda ni iy'iminsi 15. Iyo 15 ntimugire ngo ntago izashira, izashira kare, izashira kandi nibongera gushyira mu kayunguruzo bakareba aho byagiye bibogama. Hari igihe abantu bamwe na bamwe bafite gusubira mu rugo, abe wowe cyangwa se abe ngewe, umuntu ari wese afite gusubira mu rugo. Ntabwo bivuze yuko ubu ngubu twamaze gutuza. Yewe n'ikigaragaza ko dufite gusubira mu rugo cyangwa bamwe na bamwe, nuko ubwo baturekuraga twese ngo dusubire mu kazi, ntabwo twitwaye neza. Ndagira ngo ntitwigeze tuyibona. Ndagira ngo twibutse abantu, twibutse abantu icyo gihe uko byari bimeze. Hari bashobora kuba barabyibagiye igihe gito gishize abantu basubiye mu kazi, bashobora kuba baribagiwe aho twavuye. Buriya kwibagirwa n'ikintu koroshye cyane. Ushobora kuba waribagiwe ahantu wavuye, akaba ariyo mpamvu uri muri ibi ngibi. Twahereye ku rugero, abamotari bagaragaje ko ubuyobozi bwabo bwabashishikaje cyangwa se bwabasabye kugura sanitizer mu makoperative, bagera bagasanga ni ibintu by'amazi. Ubuyobozi bwabo bwabo nk'icyo ngicyo. Urumva, mbere twabanje kugira ngo abamotari bagiye bakora ayo manyanga, ariko byinshi byaje kugaragara. Ngira ngo ubwo twaganaga na bariya na n'urubyiruko rwo youth volunteers bari kugenda bafasha abantu gukurikiza ingamba, batubwiye ko ari muri gare hari abantu bagiye basanga bafite uducupa turimo amazi. Yego, nabo barabafashe, nabo bagiye baba babona inshuro nyinshi cyane. Alkoro n'amazi birasa, ariko biranagoye no kuba bimenya, ahubwo kubaranabibonye ndabemeye cyane. Noya ni uko nyine yasprayinze alkoro irazamuka. Noya ni igihe umuntu akunyuye ahaguruka ukabona ko kabyuka mu kuba uri kugenda ucunganwa n'abandi. Yego, ariko ku mugore abantu batawe ariko niba ushobora gukora ikintu nk'icyo ngicyo, hari ibintu ushobora kuba waribagiwe. Ibyo bintu ndagira ngo mbikwibutse. Ingamba zari zashyizweho zo gukumira icyorezo cya COVID-19. Yego, ubwo icyo gihe mwumva icyari cyabiteye hashingiwe
ku ntera icyorezo cya COVID-19 kimaze gufata ku isi hashingiwe kandi ku buryo ibindi bihugu bihangana nacyo byagaragaye ko hakuriye kongerwa ingamba ndetse n'imbaraga mu gukumira ikwirakwira ry'icyo cyorezo mu Rwanda. Uhereye kuwa gatatu yari tariki 21 Werurwe saa 5:59 z'ijoro ingamba zishyizweho zamara igihe cy'ibyumweru bibiri gishobora no kongerwa. Murabizi neza ko cyagiye cyongera. Icyo gihe ingendo zitari ngombwa zirabujijwe kandi gusohoka mu rugo nta mpamvu zihutirwa birabujijwe. Icyo gihe ntabwo twatwemera gusohoka mu rugo dafite impamvu yumvikana. Icyo gihe impamvu zumvikana gaba ari icyo gihe warwaye umuntu umwe agiye guha ntabwo mwashobora gushobora na mugiye guha. Hagendaga umwe. Keretse abajya gutanga no gushaka serivisi z'ingenzi harimo kwivuza, guha serivisi za banki n'izindi. Izo nizo zongere zakoraga. Murabyibuka neza. Kwishyura nakoresheje ikoranabuhanga nibyo byari birimo birakoreshwa. Icyo gihe ntabwo bibenda byakoraga cyane. Iyo abantu banabirengagaho. Ariko ubu ngubu kabisa ni ukwishyura. Abakozi bose ba Leta n'abikorera barasabwa gukora akazi mu ngo zabo. Keretse abatanga serivisi z'ingenzi zakozwe haruguru. Nubwo ngo abantu bashishikari gukorera mu rugo. Imipaka yose irafunzwe. Abataha ndetse n'abandi batuye mu Rwanda byemewe n'amategeko abo bose bakaba barazashyirwa mu kato mu gihe cy'ibyumweru bibiri abantu ahantu hategetswe. Urumva ingendo hagati y'imijyi n'uturere tw'igihugu ntabwo zemewe keretse abajya kwivuza cyangwa se bafite impamvu zihutirwa n'ibicuruzwa bw'icyo gihe hagendaga ibicuruzwa hagendaga amakamyo atwaye ibyo kurya. Amasoko n'amaduka arafunzwe. Icyo byo bintu murabyibuka moto nabwo ntabwo zemerewe gutwara abagenzi. Utubari twose turafunze. Restaurant zizakomeza gukora hatangwa serivisi yo guha ibyo kurya abakiriya babitahana. Take away. Icyo gihe murabyibuka neza utubari twarafunzwe ndetse n'insengero zirafungwa. Ngo ni ubwa mbere ngo insengero n'utubari byari bishyizwe mu cyiciro kimwe kugeza magingo ya n'ubu ngubu biracyari mu cyiciro kimwe. Urumva izo nizo ngamba twavuyemo aho ni mu kwa gatatu tariki 21 ibyumweru barabyongera barabikubita ibindi ibyo bintu byarazamutse bigera mu kwa gatatu ibyumweru barongera barabikubita ibindi kugeza ubwo bongeraga gukomora ibikorwa bimwe na bimwe kugeza ubwo bakomoraga ingendo mu ntara kugeza ubwo bakomoraga amamoto kugeza ubwo indwara yongeye kuzamuka kugeza ubwo Rusizi bongeye bagafunga kugeza ubwo Rubavu bemeye bagafunga ngayo nguko ngira ngo rero abantu bose cyane cyane abadukurikije semega bamuhejeje Rubavu yagiye mu kazi rero ubu niho ari niba baretse nzi nkeka ko batangira muri iryo tangazo ryagiye mu kwa gatatu twaricaye turatuza dukubita ukwezi ntubanga ukwezi kwa gatatu twarakurangije turanye tugerekaho n'ukwezi kwa kane kose kwa kane urumva n'ukwa gatanu iminsi ni icyo gihe abantu bara icyo gihe indwara ya COVID-19 twarayitsinze biragaragara byaragaragaye kubera twarayitsinze rwose tubona ko tuyitsinze abantu bose bari mu rugo bake bagendaga ko bakontrola byari byoroshye yego byari byoroshye noneho ni ukuvuga ngo byakaraba rya hato na hato byari itegeko ahantu hose reka nkubwire ubongeye bagakora nanone iyindi save cyangwa se bagakurikirana bakareba ba bantu bakarabaga gatatu ku munsi cyangwa 12 ku munsi mu kwezi kwa kane ubabivuyeho babivuyeho udupfukamunwa twatwambaraga hari ahantu twageze twezi turavuga ati indwara turayitsinze hahandi wumva uri fiyeri kuvuga uyu munsi nta murwayi wabonetse nta kizi icumi uyu munsi nta ki tubona ko turayitsinze ariko indwara iragenda iva mu bashoferi ibyo turabyumva ko baturuka hanze bikaba binoze hashyirwaho n'uburyo bashobora kuba bagezwa bagezwa i Kigali bakabakira bagapimwa bagavurwa bagashyirwa mu kato ibyo bintu byose nabwo bibagora kubyumva tubona ko turi gutsinda. Rusizi iza kugira gutya yicotsemo abarwayi bakomeje kwiyongera mu karere ka Rusizi hatagize ingamba zikorwa tutagize icyo dukora bishobora kuba mu karere ka Rusizi bikajya muri Nyamasheke bikava muri Nyamasheke bikajya muri Rubavu bikava muri Rubavu bikajya muri Musanze bikajya muri Musanze bikagera i Kigali gutyo ugasanga dufite abantu bitiye hello hello oui naramutse cyane yego Gerard bino bipimo bikorwa bya buri munsi bya COVID-19 yego ese biriya bipimo biba byafashwe bose mbona hamaze gukorwa ibipimo birenga 90 buri munsi ubona ari byiyongereho birenga 60 biriya bipimo biba byafashwe bose nk'abaturage ntabwo turamenya
Nukuvuga ngo tuvuge uyu munsi niba ku munsi w'ejo harabonetse abarwayi 15. Ministeri y'ubuzima ifatanyije na polisi ndetse n'izindi nzego za RBC n'abandi baragenda bakareba ba bantu. Urabizi ko hari ikigo gishinzwe gukurikirana abantu bagiye bahura n'abo bantu 15. Ubwo ni urugero nguhaye. Abo bantu bose baragenda usanga nk'umuntu umwe bamurebye bagasanga sheni y'abantu baba barahuye bagera nko ku bantu 80. Na wa wundi gutyo gutyo abantu bose baragenda bakabafata bakabapima. Nibyo bipima nko ku munsi w'ejo barakubwira yuko abantu 41 bagaragaye. Abo bose bose baturutse mu miryango y'abari banduye mbere. Nuvuga ngo bagiye bafata ba bantu banduye mbere bafata imiryango y'abantu bahuye nabo barapima. Ejo bakuramo abantu 41 bava muri ya miryango rero yari yanduye mbere. Niyo yego. Ngira ngo ibikoresho wenda bigenda binaza niho bigana. Ngira ngo niba warabonye ne zitangazo rya ministeri irye basubizaga abantu bavuze ko gupima abantu bizakomeza, gupima abantu bizagenda bikomeza. Hari n'uburyo, hari n'ahantu ugera bakagupima, hari nka serivisi nk'ahantu urwego runaka ujyamo ukava bagupima. Hapana, biriya hari ibindi. Biriya ni ukureba niba nta bimenyetso waba ufite gusa nta kindi. Yego, ariko biriya bintu ntabwo ari ibintu bihenze, n'ibihugu bigiye bikomeye n'ibintu byagiye bibananira. Rumva rero, igihugu turi miliyoni zirenga 12 ku munsi barapima amagingo abageze ku 90 nk'uko wari ubivuze. So urumva ko ni ibintu nyine bisaba etape par etape. Murakoze cyane. Murakoze cyane Gerard. Tumushimire Gerard, ubwo turimo turagana ku musozi turabura iminota, sinzi niba hari ubutumwa buhari. Oya, ati mwiriwe ni Emily Nyagatare, turabashimiye ikibwirizwa mutugezaho. Murakoze, turabakunda cyane kandi turabakurikiye. Kinini kibwirizwa rero, ntukine. Ku murongo wa telefoni rero tumwakire. Tiene alo? Mwaramutse neza. Namahoro, namahoro. Cyane. Yego, wahageze. Uri Rusizi? Komera cyane Rusizi. Mumeze gute? Ibintu bihagaze gute? Indwara yabagezemo gute? Nawe uri Rusizi ubona byaratewe n'iki? Abo bantu banduye byatewe n'iki? Nabonye n'abaturage banyu batarasobanukirwa, batazi ibyo ari byo COVID. Yego. Bakabasiga ibyo biraba. Okay.
Yego. Murakoze. Murakoze. Uyu ni umuvandimwe rero uhereye mu karere ka Rusizi. Arakubwira ati wari muri situation. Arimo mu kibazo. Ari mu kibazo mindani. Arakubwira ati abantu baraza bagatwara umwe bagasiga undi muryango. Bagasiga umunani. Kandi abaturage ntibaramenya kwirinda icyaricyo. N'ubwirinzi cyari ha. Rusizi batazi na COVID-19 icyaricyo. Like for real. Batazi byaricyo. So ngira ngo ratifa reka dusoze ngira ngo ikintu twasoza twavuga yuko urugamba rwa twese ni urugamba rw'umunyarwanda rw'umuntu ku giti cye kurusha uko twaruhare inzego z'ubuzima uko twavuga tuti bazaza bampime bazashyira mu kato cyangwa iki wowe irinde kuba wajyanwa mu kato ukurikize amabwiriza y'inzego z'ubuzima turagaruka mu kanya n'ikiganiro dukomeza turi kumwe na Jean-Marie Vianney.